Habwa ikaze udukurikiye ku nyenyeri TV 7 aho waba uherereye hose. Reka twifurize gukomeza kugubwa neza no kunogerwa na gahunda inyenyeri TV 7 ikomeje kukugezaho. Kibisanzwe rero mukaba muri kumwe na Alexandre Habineza, aho tugiye gukomezanya mu makuru ya transferi zikomeje gufata indi ntera hano iwacu mu Rwanda. Aho rero ekipe ya Rayon Sports nyuma y'uko habaye inama mu ibanga rikomeye yiga ku bijyanye na transferi ndetse no ku kibazo cy'amikoro kugira ngo habashe kuba neka abakinnyi beza cyane cyangwa se bari ku rwego rwo hejuru. Aba rero muri iyo nama twari twarabagejeho byinshi bitandukanye birimo ko buri wayoboye Rayon Sports yemeje miliyoni zisaga 30 zose z'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cya transfer cyangwa se zo kurokrita abakinnyi bashya bazabasha gufasha iyi ekipe ya Rayon Sports kugira ngo ibe yabasha kugaragara neza sezita cyangwa se umwaka utaha ku buryo ekipe yagaragara ihatanira ibikombe ndetse inagaragara mu isura nshya. Ubu noneho rero ekipe yatangiye gukomanga hamwe mwifuza mu bakinnyi bakomeye b'intarumikwa bashobora gukora byinshi ku ruhande rw'ekipe ya Rayon Sports. Ushobora kwibaza ati se abo noneho ni bande, abo baturutse hehe? Ni amazina menshi cyane aremereye cyane, mu kanya gato rwose turaje tukuvire imuzi n'umuzingo kugira ngo ubashe kumenya benshi bakeneye kwerekeza muri ekipe ya Rayon Sports. Si ibyo gusa rero, turaza kuvugira mu ikipe ya APR FC aho nayo ikomeje gushakisha abakinnyi beza cyane b'abanyarwanda ndetse hakaba harimo n'umukinnyi umwe w'umunyamahanga uturuka mu gihugu cy'u Burundi. Si ikipe ko yemeje gukinisha abana b'u Rwanda ikaba atangiye gukomanga ku Barundi, aho ntiribuze kuva mu ntego yayo. Ibyo byose rero ni mu kanya katarambiranye tukaza tukuvira imuzi n'umuzingo, ukamenya byinshi ekipe ya APR FC iteganya gukora ndetse n'uburyo izakinisha abakinnyi b'Abarundi, kandi mu by'ukuri tuzi ko ikinisha Abanyarwanda. Turakurikira rero mu ikipe ya Kiyovu Sport. Ikipe ya Kiyovu Sport nayo ikomeje gushakisha amazina aremereye nyuma y'uko tubagejeje ko yasinyishije abasore b'Abanyasudani harimo Sharaf Eladine Shaibob Ali ndetse na Mano John. Ubu rero ikaba nayo ifite abakinnyi bakomeye cyane ishaka hano imbere mu gihugu. Ese koko aba bakinnyi barebukanwa nande? Ese aya makipe ko mbona noneho ashaka kubaka urutare, ninde uzayameneramo? Ibyo byose rero ni mu kanya twaza tukuramburira amakuru. Reka rero twisubirire ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports, aho tugiye kureba transferi ikomeje kwifuza. Nk'uko rero twakomeje kubabwira, ikipe nyuma y'uko ifite agatubutse bitewe n'inama yabaye yahuje abayoboye iyi ekipe, ubu noneho nyuma y'uko muri Kiyovu Sports byamaze kugaragara ko hari amazina agomba kuba azasohokamo harimo Emmanuel Arnold Okwi, ekipe ya Rayon Sports yagiye ikomanga kuri uyu musore ndetse imubaza byinshi cyane yaba yifuza kugira ngo abe yaterekaho amasezerano ku ruhande rwa Rayon Sports. Uyu mukinnyi rero yababwiye ko mu gihe arangije amasezerano muri Kiyovu nta kibazo mu gihe babumvikanye yakinira Rayon Sports. Anababwira ko ari ikipe nziza ndetse ifite abakunzi benshi cyane ndetse yanaterwa ishema no kwambara ubururu n'umweru akinira iyi ekipe ya Rayon Sports. Tukaba rero twakwibutsa ko uyu mukinnyi Emmanuel Onodi Okwi ari umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'Ubugande ndetse akaba ari na kapiteni wa ekipe y'igihugu y'Abagande, by'umwihariko rero akaba ari umukinnyi mwiza cyane ukina asatira ndetse akaba aragiye atsinda ibitego byinshi bitandukanye. Aba rero anagiye aturuka mu makipe menshi cyane agiye akomeye aho muri Tanzania. Uyu musore rero ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports ikaba imwifuza kugira ngo aze abe yabafasha byinshi cyane ndetse abafashe kwitwara neza muri sezitaha. Bakaba rero bagiranye ibiganiro bitarambiranye cyane, aho iyi kipe ya Rayon Sports yageragezaga guhereza uyu mukinnyi miliyoni 50 za Croquetuma ku myaka ibiri yose, ndetse bakamwemerera ko azajya anahembwa 1,500,000 cy'amadolari. Gusa uyu musore Emmanuel Onodi Okwi ntabwo yigeze yemera aya mafaranga, ahubwo yabasabye ko nibura bamuhereza miliyoni 80 za Croquetuma mu myaka ibiri, ndetse bakajya banamuhereza nibura 2,500 by'umushahara wa buri kwezi. Ubuyobozi bwa Rayon Sports bwamubwiye ko byanze bikunze bagomba kubyigaho bakazamuhereza igisubizo kinoze, gusa bamusaba ko nawe agomba kugabanya umushahara bitewe n'uko ayo ari kwifuza ari menshi cyane. Ariko ku ruhande rwa Rayon Sports bo bavuga ko ikijyanye na Croquetuma miliyoni 80 batazigezamo nibura bazamuhereza 60, naho ku mushahara bakamushyira nibura ku madolari 1,800,000 cyangwa se miliyoni 180,000 y'amafaranga y'u Rwanda.
ubu rero mu gihe shampiyona y'u Rwanda ikibura iminsi ibiri yonyine ngo irangire, ubwo dutegereje byinshi bizava hagati y'uyu musore Emmanuel Onod Okwi, dore ko anatangaza ko ari mu makipe ari hanze y'u Rwanda amwifuza ndetse yifuza kuba yamukinisha, ariko akagaragaza ko mu gihe ibiganiro bye na Rayon Sport byabigenze neza nta kabuza nta n'ikibazo yakerekeza muri ekipe ya Rayon Sport. Uyu musore rero akaba yaragiye afasha byinshi cyane bitandukanye muri ekipe ya Kiyovu Sport, dore ko ahanini no kuba ikipe ikiri mu ikipe zihanganira igikombe isafi ishobora kuba yakijyana ni uruhare rukomeye n'ubwitange uyu musore Emmanuel Onod Okwi yagiye agira mu mikino agihuza ekipe ya Kiyovu Sport ndetse n'andi makipe ni wacu mu Rwanda. Ibyo byose rero akaba ari ibintu byiza byatuma Rayon Sport ishaka uyu musore. Gusa icyo nakumbuza cyo ni uko ni umusore ukuze ugeze mu myaka irenga 30 ariko aracyawuhamya cyangwa se aracyawufunga bikemera, ubwo rero akaba ari ugutegereza tukareba koko niba ekipe ya Rayon Sport igomba kumanura iki gihangange ikaza igashimisha abakunzi bayo, noneho dore ko bamaze kuvuga ko igihe kiba kirekire nta byishimo babona bitewe n'ibihe bibi n'ingaruka za COVID-19 zagiye zigera kuri iyi kipe, bigatuma itabasha kwitwara neza haba hano mu Rwanda ndetse no ku ruhando mpuzamahanga. Ntabwo rero ari umukinnyi gusa Rayon Sport iri kwifuza, ahubwo nyuma yuko amakuru ageze mu bareyo bivugwa ko uyu musore Fitina Omborenga yabagiye gutandukana na ekipe ya APRFC ku mpamvu za APRFC bwite, rero Rayon Sport nayo ikaba kumusaha icyumvirizo ikagerageza kubaza byinshi uyu musore yakifuza kugira ngo abe yabutera muri Rayon Sport, ndetse Rayon Sport inamwereka plan nziza, imwereka ko ariyo kipe yonyine rukumbi izagaragara muri Super League, imubwira ko rero byanze bikunze yamumenyekanisha imuhanga kandi ko mu gihe kitatinze cyangwa se kitarambiranye yaba akina muri Rayon Sport yashobora kumugurisha mu cyiciro cya mbere i Burayi, nk'uko hari n'abandi basore batandukanye bagiye baca muri Rayon Sport bagiye bagira ihirwe bakagira ku mugabane w'i Burayi kandi bakina ari abakinnyi beza bakomeye. Ubu rero tukaba dutegereje ko uyu musore Omborenga nawe nyuma y'uyu mukino APR ibuze gukina na AS de Kigali aribwo aribuze kugaragara mu biganiro na ekipe ya Rayon Sport ku buryo bweruye, aho rero bari buze kugira byinshi bumvikanaho ku bijyanye na Hofitoma ndetse no kuba yakerekeza muri ekipe ya Rayon Sport. Uyu musore Fitina Omborenga rero avuga ko kuba yakinira ekipe ya Rayon Sport nawe ari ibintu byamushimisha, ndetse ko yabaciye agahigo ko gukinira amakipe abiri yose akomeye mu Rwanda, ndetse anemeranya n'abareyo ko bazamugirira byinshi bamufasha birimo kumuzamurira urwego ndetse no kumumenyekanisha ku buryo yanakina i Burayi. Mu gihe rero muri APR baba barangizanyije uyu musore akaba yasohoka muri APR ntiyagire ekipe zo hanze y'u Rwanda zimubenguka, byanze bikunze nawe mwamubona muri Rayon Sport sezo itaha. Abasore rero bose akaba ari abakinnyi beza cyane, yaba Fitina Omborenga n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi, nubwo wenda akunda gukora amakosa muri ekipe nasiyonari atari ngombwa anavamo ibitego, ariko ni utudushya duke cyane wakosora, ubundi akagaragara mu kibuga ari umukinnyi mwiza cyane. Nuko rero bimeze ku ruhande rwa Rayon Sport, n'aba basore bombi ikomeje kwifuza nyuma y'uko isinyishije abakinnyi batatu abenshi batigeze bemeranwaho bavuga ko bari ku rwego rwo hasi batakabaye babanza muri Rayon Sport cyangwa bafite akabaye baza muri Rayon Sport, harimo n'uhora kuri benshi ya Rushitiro, uyu nawe rero Rayon Sport ikaba yaramusinyishije, ariko abakunzi bayo ntibabivugaho umwe cyangwa se ntibabyumvikaneho, ariko kugeza amagingo aya ngaya noneho birumvikana ko mu gihe haba haje uyu Emmanuel Onod Okwi ndetse na Fitina Omborenga ikipe yaba imeze neza ndetse yaba inaryana. Gusa ntabwo arabonye gusa Rayon Sport yifuza, dore ko hari n'umunyamari yatangiye kugirana nawe ibiganiro ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo barebe ko uyu musore nawe yakerekeza muri Murera sezo itaha ya 2022-2023. Akaba rero ari uko nguko byifashe ku ruhande rwa Rayon Sport, ahubwo reka dukubitire muri APR nawo turebe abakinnyi yifuza nyuma y'uko yabirekuye uyu musore wayo Fitina Omborenga ndetse na bandi bagiye batandukanye barimo umweyo bavuga ushobora kuzakubita muri APRFC, ugasanga abakinnyi benshi cyane bisanze hanze. Ku ruhande rwa kipe APRFC ntabwo igiva kwizimana, n'ubu yongeye gukomanga muri Rayon Sport yifuza umukinnyi Nishimwe Blaise, umuhungu wa Mateso. Uyu musore rero akaba ari we watsindiye Amavubi igitego ubwo yahuraga na Mozambique, akaba rero ari we mukinnyi usa n'uhagaze neza hano mu Rwanda kuri iri soko ry'igura n'igurisha.
bwashize rero Rayon Sports yaraciye APR miliyoni 70 zose z'amafaranga y'u Rwanda. Iya APR FC yihagararaho irasitasita yanga kuyatanga, nyuma rero yuko APR ibonye ko nta mukinnyi n'umwe ubanzamo igifite mu ikipe y'igihugu Amavubi, yagerageje rero kwegera uyu musore Nishimwe Blaise itangira kumuganiza. Bikomeje kwibaza rero niba ku ruhande rwa Rayon Sports uyu musore bamurekura, dore ko ubwo APR yamwifuzaga ubwashize byarateje umwuka mubi ku ruhande rwa Rayon Sports ndetse n'uyu mukinnyi, biba ngombwa ko atazongera no kujya abanza mu kibuga nk'uko byari bisanzwe. Ariko nyuma yaje kwikosora asaba imbabazi, agaragaza ko hari benshi bari bamushutse kugira ngo yivumbure ku buyobozi bwa ekipe ndetse yigumure ku masezerano afitanye na Rayon Sports, barongera bamugira umwana mu bandi, arongera akina neza nta gihunga ndetse nta mususu. Gusa ku ruhande rwa APR FC nayo yifuje uyu musore nyuma yuko ikomeje kubona ko ikipe yabo aho gutera imbere ahubwo irimo isubira inyuma. Uyu musore rero ubwashize Rayon Sports yari yabaciye miliyoni zigera kuri 70 zose kugira ngo babe bagura amasezerano ye ndetse agende akinire ikipe ya APR FC, ariko kugeza magingo ya noneho ntabwo ariko bikimeze, ahubwo Rayon Sports iri kumushakamo miliyoni 80 mu gihe APR yaba iramusije kureba uyu musore, ndetse bigahita binorohereza Rayon Sports kuri transfer ya Fitina Ombolenga mu gihe baba batwaye Nishimwe Blaise. Barasabwa gutanga izi miliyoni 80 bagatanga Fitina Ombolenga ku buntu, ndetse uyu Fitina Ombolenga byinshi yakenera mu bijyanye na recruitment akiyumvikana na Rayon Sports, ariko APR FC ntigira ikintu iba yafataho. Ibi rero ni ibintu bidasanzwe kubona umukinnyi ava muri Rayon Sports direct yerekeza muri APR FC, ni ibintu bikunda kugorana, ariko byose muri football birashoboka, niyo mpamvu babyita ngo ni fair play. Ubwo rero mu gihe byaba bibaye ndahamya ngo ku ruhande rwa APR FC niyo yaba yungutse, kuko yabitwaye umukinnyi mwiza Nishimwe Blaise, ndetse unakora ikinyuranyo wanatsindiye Amavubi. Kugeza ubu ngubu rero amashyi yose akaba araye ku ruhande rw'Abanyarwanda. Mu gihe rero izi transfer zombi zaba zibaye, byaba ari ubudasa bukomeje kurangwa na Rayon Sports ndetse na APR, kandi ibyo ni ibintu bitigeze bibaho, byabaye ku nshuro ya mbere umukinnyi wenyine cyangwa se umuyobozi wa wayoboye Rayon Sports wigeze gukora ikosa agahereza APR FC umukinnyi, ni Sadate Munyakazi. Abandi rero bayoboye ikipe ya Rayon Sports bakaba bataribwira bagwa mu kintu nk'icyo cyangwa se ngo bakore ikosa risa n'iryo ryo kuba bafata umukinnyi akava muri Rayon Sports ndetse akerekeza muri APR FC. Bihuza ko APR FC nawe yigeze gukiza Sugira Ernest Rayon Sports, akaba yarabashije kubakinira igihe kigira mu myaka ibiri yose ari inshingano ituruse muri APR FC. Ibi byose rero byabaye ku bwa Sadate Munyakazi, nta wundi muyobozi wari gutinyuka kujya muri iyo diyo. Ubwo rero ntabwo ari umukinnyi gusa Blaise APR yifuza, ahubwo twababwiye ko hari n'umurundi yifuza. Ese uyu murundi ninde? Ese APR izamukesha mu buhe buryo? Uyu nguyu rero akaba ari umusore Abedi Bigirimana wa Kiyovu Sport, uyu akaba ari umukinnyi mwiza cyane w'intamba mu rugamba cyangwa se wo Burundi, akaba ari umusore ubanzamo mu ntamba mu rugamba iwabo i Burundi ndetse no muri Kiyovu Sport, akaba ari ndasimburwa mu kibuga. Uyu rero APR FC ikaba yagerageje kugirana nawe ibiganiro bidasanzwe ku buryo yaba yakinira ekipe ya APR FC, ariko nyuma yuko yakinira APR FC bikanasaba ko yahindura rwa ubwenegihugu, APR FC kamuhesha ubwenegihugu bw'umunyarwanda, bikaba bisobanuye ko intamba mu rugamba bazisezera cyangwa se atagombye kugaragara mu ikipe y'igihugu y'Abarundi. Ese uyu musore araza kubyemera bimeze bite? Uyu rero mu magambo ye make yabasubije ko ofre APR yifuza ari ikipe nziza yanayikinira, ariko ikijyanye no kuba bamuhereza ubwenegihugu akaba yumva atahita abifatiraho umwanzuro mu gihe atari yamara kuvugana na manager we cyangwa se umureberera mu bijyanye na kariyeri ye y'imikinire y'umupira w'amaguru. Nibutsa rero ko uyu musore yifuzwa n'amakipe menshi cyane agiye atandukanye, harimo ayo mu Barabu ndetse ari nayo mpamvu nyamukuru ashobora gusohoka muri Kiyovu Sports sezitaha uko byagenda kose. APR rero akaba yamaze kumva ko uyu musore kuva agiye kugenda ahubwo no yamugura, ahubwo akaba yashaka ibyangombwa by'umunyarwanda ubundi agakenera ikipe APR FC azwi nk'umunyarwanda cyangwa se afite ubwenegihugu bw'ubunyarwanda. Ushobora kwibaza rero niba iyi diro APR FC yinjiyemo izayihira cyangwa se izakunda, gusa ngani y'abasportifu biragoye ariko birashoboka. Reka rero dutegereze turebe ko uyu mukinnyi Abedi Bigirimana yazagaragara muri APR FC afatikanye na Nishimwe Blaise. Ubwo rero imbere yabo hazaba hari Jabere, urumva ko yaba ari ikipe nziza cyane ndetse ikomeye. Ntabwo rero ari APR FC yonyine ikomeje gukora transferi, ahubwo no muri Kiyovu ibintu bikomeje kugenda bibaryana bibabana uburyohe.
nubwo rero abakinnyi bari bigumuye bakamara iminsi igera muri ibiri bose badakora imyitozo kubera ikibazo cyo guhembwa, nyuma baje kuganira n'ubuyobozi ndetse bagira amafaranga babahereza kugira ngo babashe kujya gukina umukino wa Espoir bahagaze bwoma cyangwa se bameze neza. Ibyo rero bikaba byaragaruye ikipe muri Murare nyuma yuko yari imaze gusinyisha abasore babiri twababwiye b'Abanyasudani. Ubu rero iyi kipe ikaba ikomeje gushakisha abandi bakinnyi bagiye batandukanye kugira ngo baze bafatikanye n'abayasinyishije. Abo basore babiri rero b'Abanyasudani twababwiye ni uwo hari harimo uwitwa Sheraf Eldin Shaibub Ali ndetse na Manu John. Abo bose bakaba baramaze guterekaho amasezerano ndetse bagahabwa na rokitoma zabo uko bikwiye. Bikaba byitezwe ko rero mu minsi iri imbere bazagaragara muri ekipe ya Kiyovu Sport batera umupira nk'uko bikubiye mu masezerano. Ubu rero ekipe ikomeje kwifuza umwe mu basore makina hagati hano iwacu mu Rwanda ndetse n'umunyezamu mwiza kurusha abandi hano mu Rwanda. Ikipe rero ya Kiyovu Sport irimo irifuza umusore ukina ikipe ya AS Do Kigali ni Niyonzima Olivier Sefu. Iyo muramuzi cyane yaciye muri Rayon Sport ndetse aca no muri APR FC aza kuva muri APR FC ibintu bitameze neza yerekeza muri AS Do Kigali. Ubu rero AS Do Kigali nayo ikaba yifuza kuba uyu musore yatandukana nayo ariko agatandukana na AS Do Kigali agurishijwe muri ekipe ya Kiyovu Sport. Ikipe ya Kiyovu Sport rero yagaragaje ko yifuza uyu musore ndetse ko hari byinshi yifuza kuba yamubyazamo haba mu mikinire yiwe ndetse no kugira ngo aze afashe ikipe ya Kiyovu Sport gukomeza kwibikaho ibikombe bigiye bitandukanye. Kaba rero bivugwa ko uyu musore agomba gutangwaho miliyoni 60,000 z'amafaranga y'u Rwanda ku myaka ibiri kugira ngo abe yava mu ikipe ya AS Do Kigali ndetse n'umwaka yarasigaje muri ekipe ya AS Do Kigali ube waguriwemo ndetse akomereze muri Kiyovu. Kiyovu rero ikaba yifuza kumusinyisha nibura kontara y'imyaka ibiri aho rero yamugura miliyoni 30,000 ku mwaka yarasigaje mu ikipe ya AS Do Kigali ndetse nawe agahabwa miliyoni 30,000 za rokitoma ku mwaka yakongera ku masezerano. Kiyovu ikaba yifuza kumukoresha imyaka ibiri nk'uko izayikoreshamo uyu Shaibub Ali ndetse na Manu John. Ntabwo rero araba gusa ikipe ya Kiyovu Sport ikomeje kwifuza ahubwo yakubise no muri Rayon Sport iganiriza umuzamu wa Rayon Sport uwo uzwi ku mazina ya Kwizera Oliver. Uyu musore wa Kwizera Olivier akaba ari umuzamu mwiza cyane aba ariwe nomero ya mbere mu gihugu haba muri Rayon Sport ndetse no mu Mavubi. Akaba rero arindashidikanywaho kandi ari umuzamu mwiza cyane buri wese yakwifuza. Ku ruhande rwa Kiyovu rukaba rwaramwegereye rukamuganiriza ndetse rukamubwira ko rwifuza ko yazagufatikanya n'aba basore ubundi ikaba ikipe y'ibikombe cyangwa se ikipe iharanira byose hano iwacu mu Rwanda. Ngira ngo rero bagiranye ibiganiro byinshi cyane kugira ngo barebe ko yakerekeza muri Kiyovu aho uyu musore Kwizera Olivier yabwiye Kiyovu ko amasezerano ye muri Rayon Sport arangiye ndetse nta yindi kontra agomba kuba yasinya muri Rayon Sport. Bavugana rero ko byanze bikunze mu gihe Kiyovu izumva iri tayari ndetse izafata iya mbere ikajya kuganiriza uyu musore kandi nawe yabemereye ko atazigera abagora, gusa yababwiye ko kugira ngo abe yabasinyira kontra nibura mu myaka ibiri atagomba kujya munsi ya miliyoni 25,000 ubundi akajya ahembwa igihumbi cy'idolari ubwo ni miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda. Ese ekipe ya Kiyovu iri tayari kuba yatanga aya mafaranga kuri uyu muzamu Kwizera Olivier? Gusa ukurikije urwego ariho ukurikije uburyo yitanga mu kibuga mu gihe yagaragaje discipline nziza nk'uko bakunda kunuganuga imyitwarire ye, rwose aya mafaranga arayakwiye kandi ni umuzamu mwiza cyane ku rwego rugaragara. Nkwibutsa ko rero uyu musore Olivier Kwizera afite n'andi makipe yo hanze y'u Rwanda akomeje kumuha offre cyangwa se amushaka kugira ngo abe yamwifashisha muri sezo itaha. Gusa rero tuzagenda tubakurikirana ndetse tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye kuri uyu Kwizera Olivier ndetse n'amakipe yifuza kuba yakerekezamo. Nubwo ku ruhande rwa ekipe ya Kiyovu Sport rero ibona ko ariwe muzamu ikwiye ndetse ikaba yakicaza Papa Miguel kugira ngo uyu musore Kwizera Olivier akomeze akore byinshi cyane bigiye bitandukanye muri iri zamu rya ekipe ya Kiyovu Sport.
Muri rusange rero tukaba turimo tugana ku musozo w'amakuru yacu, aho tugiye kubategurira byinshi byiza bigiye bitandukanye. Muzakomeza kumva umunota ku wundi hano ku Nyenyeri TV 7. Reka rero mbifurize gukomeza kungunga neza aho mwaba muherereye hose, no kunogerwa na gahunda zacu, ndetse tubibutsa ko izi gahunda zigikomeje. Muzagenda mubona amakuru menshi cyane meza y'imikino mutasanga ahandi, haba muri transferi ndetse no kugeza ku mukino wa nyuma ikipe ibonetse itwara igikombe cya Rwanda Primus National League. Reka rero mbifurize gukomeza kugubwa neza ndetse no kunogerwa na gahunda Nyenyeri TV 7 yabateguriye. Tuze gusubira mu masaha ari imbere. Murakoze cyane, umunsi mwiza.